uyise nama w'Imana tiki genda usambanye utwana dutoya turi munsi imyaka 17 bizakumerera neza naho ribuyo itiki bantu bangi nabo nshaka kumusambanya abana batoya bari munsi imyaka 17 kuko zafatwa zahanwa. None ubu nama w'Imana wavuze ibyo bintu se we ari hehe? Uyise nama w'Imana kuri twita wavuze ibyo bintu ubungubu yamaze gutabwa muri yombi na ribu kubera ko yanze kumva ibyo bamubwiye. Ni nka bya bintu umunyarwanda yavuze ati nyirikirimi kibi yatanze umurozi gupfa. Namwe nuko nimugende mwumve kandi mushyire mu bikorwa ibyo murimo mwumva muri aka kanya. Ubwo ni ubutumwa bwa Salemu TV.